y'umwami wacu Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabane namwe cyane. Nguko twababwiye ko ntabwo tuzabicisha irungu, tuzabazanira abakozi b'Imana basizwe buzuye umwuka wera w'Imana, ndetse babandi bataravangirwa, batarakwitwa n'iminsi y'iki gihe. Twongere kubazanira umubyeyi wacu. Kuri video yatambutse mwahumvise umusore wacu witwa Imanirakiza Jean de Dieu. Uyu ni umubyeyi we, musore arahanura akahanurana na mama wiwe. Ubwo rero nawe yageze kuri kamera zandi umukristo kuri TV yanyu, ntabwo ari Yarabani, ni kuri TV yanyu mwaba dukurikira muri hirya no hino mu mahanga atandukanye. Ngo rero twongeye kunezezwa n'Imana mu mutima, tubasohoza tubabwira ngo ineza y'Imana n'imbabazi z'Imana zikomeze gutindana namwe cyane. Reka dusuze bene data muri mu Rwanda, muri Amerika, muri Burayi, muri Aziya, hirya no hino ku migabane itandukanye. Reka tubabwire ngo amahoro y'Imana nabane nawe cyane. Uko wakumva bimeze kose, ndaguha amakuru, ndakubwira ko wakiri ibyiringiro. Hari rero umubyeyi wacu, nguyu namubazaniye. Ku ndwara zose arebaho. Hari abantu mujya mumamagara mumbwira ngo turwaye gutya. Nahisemo rero kuzana timu yanjye ijya mfasha gusenga kugira ngo nabo mubabone, niba mwambuze nawe mumubone. Uko byagenda kose twebwe bangaye muzajya mugenda mubabona, timu y'abantu dusengana muzababona, bazajya bamfasha kubasengera, kandi nizindashidikanya Imana izarema imirimo n'ibitangaza byayo. Ye mubyeyi, reka tugusabe usuhuze ababyeyi bagenzi bawe bangana ngawe, n'abasaza bangana nawe, nukuri n'abana bawe, kuko nabo barahari, nabo basuhuze. Tuvuga abana ntabwo ari abo mu mubiri wawe, mu maraso yawe, n'abana bose bangana nabo. Dongo umuntu wese wumva ko uyu mubyeyi amubyaye, wumve ko nari mama wawe. Abana reba hirya no hino ku isi bangana nabo ufite, basuhuze. Haleluya, amen. Nitwa Nyirakamana Beatrice, umumama w'abana 6, abakobwa 2, abahungu ni 4, abuzukuru 3. Nanje ngeze ahangaha kubera umurimo w'Imana, nkunda umurimo w'Imana, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Amen. Urakoze cyane kubasuhuza, kandi mbifuriza ibihe byiza, kandi kiruta byose mbasabira umugisha kuri iyi gahunda mwateguye na mushumba, kuvugana n'abantu bose, guhuza n'abantu bose, twese duhure mu murimo w'Imana, izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Imana ishimwe cyane. Yego. Ya mama Beatrice, mumbabarire ndajya ngorese iryo jambo, ntabwo ari kubahuka. Nta kibazo rwose. Watangiye gusenga Imana ryari? Natangiye gusenga Imana 9 ariko cyane 9 7. Intambara z'abacengezi zitangiye. 9 niho najaga ndavuga ati Imana udutabare, ubane natwe, ube mu ruhande rwacu, urengera igihugu cy'u Rwanda, ugihagararemo rwose. Amen. Kandi kagishwe yanaravuze ngo ni Imana yirirwa handi gataha mu Rwanda, ariyo mpamvu turi kuri uyu murimo. Imana ishimwe cyane. None niba atari banga, ni ngibiki byaguteye gutangira gusenga? Ibintu byanteye ko buri abantu dusengeswa n'ibintu byinshi bitandukanye. Ni ngibiki byatumye winjira mu mugambi wo gusenga? Ibintu byanteye kwinjira mu mugambi wo gusenga nuko nzi ko Imana ikoraga ibikomeye. Yego. Imana ikoraga ibitangaza. Yego. Imana itanga urubyaro. Imana ikiza abarwayi. Yego. Imana ikiza ibihombo, igakura abakene ku cavu, ikabicazanya n'ibikomango. Ico canteye gukunda Imana. Kandi kiri no kuyikunda nuko nta kindi twakunda kirenze Imana. Ngibyo byatumye nkunda gukunda Imana. Imana ishimwe cyane. Cyangwa se mama Bea, wasanga warasengeshiwe n'izo ntambara uri kugira ngo upfe wejejwe.
oya kuko hari abantu rwose basenga mu bihe ngibyo oya ugasanga asenya ati hoya ndimo n'ibintu byakomeye barunaka bapfuye mana dongo akinjiramo uwo murongo. Oya ntabwo ari izo mpamvu zatumye nkunda gusenga. Yego mu buzima bwanje nshiga kumenya ubwenge numvishe ngomba gukurikira Imana kandi ngakunda Imana kuko nta handi amahoro gari uretse ku Mana. Mu Mana honyine. Ico nico namaze kumenya. None niba atari banga abakunzi bacu kuri ndi Umukristo TV wababwira niba ufite umusaza niba mukigendanye mu rugendo rw'imyaka yo kubaho wabibasangiza. Muri iyi myaka yo kubaho nashakanye n'umutware wanje 6. Yego 27 yitaba Imana nansigira abo bana 6 abakobwa 2 n'abahungu 4. Yego hirya y'ibyo ngibyo nkomeza kuba mu Mana kugeza ubu ngubu iyi myaka sheri wanje ni Kristo. Amen. Utavevo yaniva. Haleluya. Imana ishimwe. Hanura rwose mu izina rya Yesu. Sheri wanje ni Kristo. Imana ishimwe ko mfite sheri mwiza. Sheri wanje ni Kristo. Uwo musheri ndawutamwifuza ucunge neza batazamugutwara. Batazamugutwara. Imana ingomeze. Kuko buriya isi ndisakaye niko abanyabwenge yahoze ngo isi ndagwisakaye kandi iteka ryose ndagwisi twifuriza ibyiza. Uwo musheri wawe rero umufata umukomeze kandi nawe agufata gukomeze hatazagira ikintu kigutandukanya nawe. Komeje kumwizirikaho. Imana ishimwe cyane. Mwabo bana 6 urashaka muri bo boyobake? Hashatse abakobwa 2 Yego abandi turi kumwe. Imana ishimwe cyane. Uyu tumuzanyara ngo mutangire mu murambagize azagaruka aje kuduhereza ubuhamya. None yenda ngo baso tubazo dukeya cyane umaze kubona umutwara apfuye n'ingibiki byaguteye ubwoba n'ingibiki byaguteye ubwoba ese bigeragezo wagize ndabize waba intambara wabyitwayemo gute n'iki cyaguteye kunesha? Ikintu cyanteye kunesha nyuma yuko umutware yitambukira nahuye n'ibibazo by'uburwayi komeza kwinjira mu Mana aho uburwayi bumfatiye nkabwira musaza wanje twabanaga we nareze nkamubwira ndi munjana handi mutari mwanjana mu isengesho bagahita banjana mu isengesho Imana ikambwira iti ndagutabaye kandi koko ikantabara. Ndetse na hirya y'ibyo ngibyo nararwaye nja no mu baganga b'abakozi b'Imana. Imana irahansangira ambwira ati uhereye umunsi ntabwo uzongera kujyama mu bakozi b'Imana ubwo uzaja ufatwa iminsi 2 uwa 3 nzaja ndaba nakoze ibitangaza n'uyu munsi niko biri. Iyo narwaye Imana irantabara. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Utasevo nyitangiye ubuhamya rwose ije ntabara. Imana yacu n'umurengezi n'umutabazi igira neza bugaca bukira. None watangiye ngo gusenga 9 Ico gihe nari nkiri kumwe n'umutware anitabye Imana nkomeza kubana n'Imana. Imana ishimwe cyane. Watangiye guhanura ryari wahawe imbano z'ubuhanuzi ryari niba atari banga muhe mwaka? Cyane ni 2003. Yego 2003 ni Imana yajagira ambwira utuntu kandi byinshi yagira ambwira nagenda bibona. Imana yarabikoze. Imana ishimwe cyane. Ihimbazwe. None muri urwo rugendo rwose rwo gukorera Imana wibanye niri hejuru ry'umwijima wageze mu rwose kumva urashidikanije? Nageze mu majoro menshi. Nageze mu majoro menshi. Yego iryo joro ry'uburwayi nababwiye najyo nijoro ariko Imana yabaye mu ruhande rwanje. Uyu munsi iracari mu ruhande rwanje. Imana ishimwe. Muri ayo majoro yose naguze n'umurima wa 1,345,000. Yego. Nguguze ngugura n'abamana. Imana irambwira iti nzabana nawe. Yego. Imana yabanye nanje. Kugeza ubu nubwo umurima nta ufite ariko hari Imana yakoze cyatuma ngushimira yuko Imana
ifite imbaraga. Yego. Umurima nawe uteyemo ibirayi, ndangije kuteramwe ibirayi bahita bavuga ngo ninguve mu murima ntari uwanjye. Ibirayi biragenda birera bisa na ino mikoro. Imana irambwira iti mwana wanje ibirayi byawe uzabikura. Nta kindi nasabaga ko nkuri ibirayi byanje byibuze mu murima bakawutwara ariko ngasubirana imbuto yanje n'ifumbire. Ibyo ngibyo Imana yarabikoze, narabikuye bose babireba. Zinagira Imana rihabwa icubahiro. Ico nico yakoze naco. Ni ibintu byinshi Imana yagira nkorera. Ariko muri kureba ameze uko ngubu. Murabona mubyeyi wacu ndabwo ameze nabi. Ntago meze nabi. Yesu yaramwubahishije. Yesu yaramuhishe. Kuko buriya iyo bimeze gutyo hari n'abantu bakubonerana. Bakakubonerana ngo uwo murimo ushobora kubona barawukunyaze bitewe no kubakuboneranye nda mugabo ndaki baragufatirana. Abantu ngamukunze kugira ibintu byinshi cyane bibafatirana bibinjirana, ariko byose twamenye ko ibanga ryagushoje kuba ugeze muri iyi myaka ni Kristo. Kuba ngeze muri iyi myaka ngezemo kuko umwana nasigaranye afite umwaka ari kwiga kugenda ku gatebe. Yego. Ubu afite imyaka 19. Umutoya umutware yagusigiye afite imyaka 19 yasigaranye umwaka umwe. Warakokoshe. Umukuru afite imyaka ingana iki? Umukuru yavutse 96 ari mu kwa 9 tariki 23. Yego, ndabwo arubaka urugo. Yarubatse. Yarubatse afite utwana tubiri. Okay, ufite abuzukuru babiri. Imana ishimwe. Buriya nabuzukuru bane hubwo. Abo babiri mukuru. Uw'umukobwa umwe. Uwundi nawe afite babiri. Ubwo nabuzukuru bane. Ufite abuzukuru bane. Imana ishimwe. N'abandi ba musaza wanje nareze uwo ngubu uri nyuma, mama yamusize ari umwana muto cyane. Mutware wanje yabaga neza kubera Imana aravuga ati muzane nawe tumurere. Agiye rero nkomeza kubana na musaza. Bivuga ngo musaza wawe ni wewe wamureze cyane rwose. Imana bimfasha. Bura uyu munsi abana biwe ubafata ngabawe rwose niko bimeze. Abuzukuru bawe rwose niko bimeze. Je Uwiteka Imana yawe nzaje ndagukiza kugeza kuri saha igikuru nuko Imana inkizaga. Amen. Urakoze cyane kadusabe uwo muhungu wawe kandi akabana mu saza wawe akabana so kwa kundi kose umwita ningiki kiyenda wamubwira niki wabwira mushiki wawe kandi akabana dushimye Imana ko yamukomeje. Yego. Mu burwayi imwongerera igihe cyo kubaho kabone nubwo hari ibyo yahombye ariko yahagaze ku buzima bwe. Noko Imana ishimwe. Tevosi wa yamana kugumurimo gumye imufati mukomeze kuko benshi bariyandaritse ariko we yahuye n'ubupfakazi. Umugabo amusigira abana batoya. Yego. Ariko ubu ngubu buri mwana yashobora kwihahira. Nokuri. Yamuhaye imbaraga imufasha kurera abo bana. Zina ryayo nirihabwa icubahiro. Amen. Nanje rero yarandeze. Andera ababyeyi bari bagiye turi batoya. Uko biri kose Imana imubera igikoresho. Yego. Ubu nanje mfite abana batatu. Yego. Mfite abana batatu b'abakobwa. Yaranshigikiye kugira ngo mbone urugo. Amen. Sinagiye Imana rihabwa icubahiro. Igumye rero imukomereza amaboko muri uyu murimo. Nibyo namwifuriza kugira ngo Imana igumye imushigikire. Sawa, urakoze cyane kumutangira ubuhamya. Kandi buriya mu buzima iyo wagize neza urabishimirwa, niyo mpamvu ugaragaye imbere za kamera zandi umukristo kugira ngo mu by'ukuri abantu badukurikira batibwira ngo ni amagambo. Uyu mubyeyi mubona kuri kamera zandi umukristo Imana agiye imukoresha byinshi nubwo afite abo yafashije.
yagiye azamura arabarera uretse n'aba mubonye hari n'abandi muzabona mu gihe kizaza kuno mumubona Imana yagiye imukoresha iby'ubutwari afite ubuhamya bwinshi yenda azagaruka muzatandikire muri komenti niba mwamukunze kugira ngo nawe tuzamugarure vuba kugira ngo akomeze ababwire imbaraga z'Imana. Urakoze cyane turagushimiye nushaka usubire mu mwanya yenda ngira kandi kantu gato nakibariza mubyeyi nyuma nawe dusoze dukomeze n'izindi gahunda ry'iri teraniro ryacu bityo Uwiteka ahabwa icyubahiro. None ye mubyeyi urabona warapfakaye ariko uyu munsi ufite ibyiringiro by'uko Yesu ari we sheri wawe. Ni ngiki wabwira abandi ba mama bibana nirihe banga wabasangiriza ritumye ubugera uyu munsi ugihagararanye n'Imana mugendana nabo ko ndabizi ndabwo wabuze byakugerageje nuko yenda akanya ni gato yenda uzagaruka uvuge ABCD niki ariko ndabwo wabuze byakugerageje ni ngirihe banga ryagiye rigutera kunesha kuko hari abantu bagera mu bihe ngibi bakumva ubuzima burarangiye twabagwa umugabo atashe nanjye ndakubaho birandangiranye wowe ni iki cyagiye kigutera ibyiringiro n'imbaraga kugera ku uyu munsi ugezemo? Ikintu cyanteye ibyiringiro n'imbaraga uko nari nsigaye ngana nari mfite imyaka 32. Yego guca mpagaze mfite 50. 32 niho waburanye n'umutwara wawe nibwo yaje kwitaba Imana. Yego rero Imana y'amahoro yakomeje kumpereza imbaraga nanje nkomeza kuyigwandikaho nyihanga amaso ati kuyigwandikaho utave ngo kuyigwandikaho nyigwandikaho nayo ikavuga iti mwana wanje abikomeza ku bantu ni kazi kabo we yayigwanditse mwana wanje gumana nanje amina nanje nzagumana nawe nubwo ibi byose bihari ariko nzagumana nawe kugeza isaha Imana iracari kumwe nanje izina ryayo rihabwa icubahiro. Ico nababwira bigwandikiye mu Mana kandi biringira Imana kuko nishobora byose kandi Imana abariyo bahanga amaso kuko niyizi byose niko kuri rwose kandi Imana bayikomezeho kuko nishoboye byose. Amena. Imana yacu iratabaraga nico nabifuriza. Sawa urakoze cyane Imana yacu iratabara kuri ico ngico ico nakomeza kubabwira bayihanga amaso yego kuko nayo yaravuze ngo mu mpanga amaso bayihanga amaso haba mu burwayi haba mu bukene haba mu bushomeri ibi bintu byose Imana iziko tubikwiriye ico dusabwa no kuyihanga amaso ubundi zina ry'Imana rigahabwa icubahiro. Elevo vaine vosi wayamando kandi kiruta byose bagaharanira kureka ibyaha. Amena. Bagaharanira kureka iki ibyaha bakanga ibyaha urunuka bakizera umwami Yesu. Imana ishimye ya reka tuse naho tugana ku musozo ariko reka tugusabe uzagaruke reka tugusabe uzagaruke Imana izabane nawe ariko uri umunyembano Imana igiye gukoresha ibintu byinshi buri abakonzi bacu hari ibintu twabahishe muzabona ikindi gihe kuyu mubyeyi wacu wicaye hano imbere za kamera zandi umukristo reka tumusabe mu mbano nyinshi Imana yamuhaye yibuze atugezeho akoresha ijambo ry'Imana mwagiye mubona agiye atitira akavuga ku rurimi buhoro azagaruka rwose bimeze ukuntu byibuze ijambo ry'Imana ko ndabizi ufite imbano nyinshi nawe hari ibyo usengera bigakunda ariko dusangije ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ni ryamamare. Ijambo ry'Imana ndabasangiza ndaritangiza indirimbo ya 38. Amena. Muzo gushimisha. Amena. Ariko icyangombwa bumva amagambo ndibumvijwe kuko mu myaka mfite ritangiye kuja riragira. Yego nta kindi gihesha gukiranuka mu bisi no mu bo mw'ijuru keretse kwizera kogejwe de namara soya Yesu masa
wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso hari ubwo yaduhagije amaraso mbese imyambaro yawe irera bamutiza ubwo azagaruka afite icyubahiro cy'ubwiza bwe abatari bezwa bazinjiriwe mu birori by'ubukwe bate wogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso hari ubwo yatuhagije amaraso mbese imyambaro yawe irera. Haleluya, amena. Anovesi wayamando, haleluya. Imana y'amahoro iri kumbwira ngo abantu icyo basabwa baharanire kwezwa. Amen. Ibindi byose irabishoboye. Amen. Amen. Kandi ikambwira ngo abantu bareke ibyo bibwira bayihanga amaso kuko Imana warwaye irabishoboye. Yego. Kandi Imana waburaye nabyo irabishoboye. Amen. Amadeni gahari Imana irabishoboye. Amen. Nta Imana idashoboye. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana riri kuvuga ngo hahirwa umuntu wababariwe ibicu udakurikiza imigambi y'ababi. Ayo magambo turasanga muri Zaburi ya mbere umurongo wa mbere turasoma umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 3. Yego. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Yego. Ntiyicarane n'abakobanyi. Haleluya. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira. Kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwazahanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi. Cyera imbuto zaco igihe cyaco. Ibibabi byaco ntibyuma. Icyazakora cyose kizamubera ciza. Amen. Haleluya. Aya magambo yo muri Zaburi ya mbere umurongo wa mbere kugeza 3 aravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Niho yandirimbo yavuze ngo nta kindi gihesha gukiranuka kiretse kwizera ko wagejwe n'amaraso ya Yesu. Turi muri aya magambo rero uharanire kudakurikiza imigambi y'ababi ahubwo wiringira Imana yawe. Nanje niringira Imana yanje ubundi izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Nakagaruka kuri ndi umukristo. Mbabasi Imana zikomeze zibane namwe cyane. Reka tubyire bene data bashiki wacu mudukurikiye hirya no hino. Uyu ni umukozi w'Imana nawe me iki kibuga cya social media cyangwa se ku ma YouTube channel nawe aje vuba. Nawe aje vuba nagaruka. Hari ukundi bizabimeze nongere kugaruka. Hari ukundi bizabimeze nokuri yaraje kugira ngo aduhinja makeze ubuhamya bwiwe kugira ngo ikindi gihe nagaruka azabe yabutondetse ibintu bimeze neza cyane. None reka tugusabe rero utange akanomero kawe. Wasanga hari umumama uri muri Amerika ariko uri Burayi ariko kuzaguhamagara mukaganira mugasengana. Yego ariko tanga akanomero kawe. Ndagatanga. Yego. Ariko abanyumvise. Yego. Hari abafite ibibazo bitandukanye ariko Imana hari icikoze. Hari abafite ibyabacitse ariko Imana irabigaruye. Amena. Haleluya. Amena. Hari umuntu ufite umurwayi umaze igihe ariko Imana imugezeho. Imana ishimye. Utameni vovayi. Seweyema. Amen. Kandi Imana y'amahoro indi mirambwe ngo abantu bose bagira amahoro mu mitima. Amen. Kubwiye isaha n'umunota Imana yambwiye ngo abanyumvise nabumvishe mu